Ni uko tugatangiye. Episode ni iya 20. Bakibona amababa kuri general manager mu mugongo, Roman iravuye yikanze. Ni hano nahise mbonera ukuri njyewe. Njyerega ndeba kure, namwe mujye mureba kure. Roman iri akibona ko general manager afite tatouage y'amababa mu mugongo, yahise aza hakuno. Ndagira ngo urebe filime. Yahise yibuka iki? Yibutse neza neza ibintu bimeze nk'ibyo general manager ajya yibuka, bivuze ngo uyu niwe muvandimwe we bidasubirwaho kukabya katoro. 형, Ati muvandi. 죽었어? Ati kubera icyo wapfuye? 왜 나만 놓고 죽었어? Ese ko urapfuye ugiye kunsiga njyenyine? Ubwo Romaniri yibutse bino bintu, uriya mwana nawe akaba abizi, ajya abyibuka, bivuze ngo Romaniri niwe muvandimwe wa general manager. Ati umuvandimwe wanjye yarapfuye, yarapfuye, ndabizi ko umuvandimwe we niwe general manager, gusa ntabwo baziranye. Icyo babonye nuko afite tatouage z'amababa mu mugongo, kandi izo tatouage zigirwa na benshi. Na rwa mukadafu nsigaye mbona rwarishushanyijeho, rwo na forifo, bose bafite ibitatouage umubiri wose. Tatouage bivuze ngo zigirwa n'abantu benshi. 병원으로 모실까요? Nkujyane kwa muganga ko mbona mutameze neza, boss? 됐습니다. Oya, bimeze sawa, bimeze sawa. Roman biramucanze, gusa twe turabizi. Sasa hano niho twari turi, byifashe bite? 씨, 요즘 신입들 이것이 가장 Ati ku bantu bashyashya rero, muri iyi minsi mugomba kujya mumenya ibyo mukora. Hano hari umukozi mushyashya, bari kugenda babwira amabwiriza yo gukora isuku, yo gusukura. Umukozi mushya waje twamubonye, uje mu bagiye kujya bakoropa. Ninde? Ninde? Urakabona ariko. 용역업체 직원이 Uwahoze ari 의 고객 한 rimwe nyamabwira ngo mujye mwitonda shahu, ibyari hejuru byisanga hasi. Uyu mukobwa mu minsi ishize yarindi yari CEO arenze iyi hoteli ayiyoboye, ariko dore abaye iki? Yari chairman. 분 한 Aje mu bakoropa. 그게 바로 Aje mu bakoropyi. 당신. Uyu yaramubonye, uriya si wera, ni we cyangwa si we? Uyu biramucanga. 젊은 언니는 좀 말이 없다. Umukobwa uri hano ariko ntabwo avuga amagambo menshi, wowe uraseka gusa, ntabwo ujya uvuga. 부모님도 너무했다. 이 이쁜 얼굴에 이름이 복순이가 뭐야, 복순. Ah, twakwise Bokusuni, kumva uyu niwe wari chairman wabo. Bano ntabwo babizi kubera iki? 좋은데요? Izina ryanjye ndarikunda ariko koko. 예쁘잖아. Ufite n'agasura keza. 보면 돼. 아, Kandi abakobwa nicyo baba bakeneye rwose, isura nziza. Tugende. Aje gukora, kaje mu bapagasi bazajya bakoropa, ni akanyamuteto. Iyi hoteli ntabwo ukayitererana. 이대로 총지배인님 바뀌는 거 아니겠지? General manager ntabwo yahinduka gutya, sibyo? 보니까 남아있을 거라고 확신하는 눈치긴 했어. 누나 Cya kibanire kugenda asa nk'uhinduka. 그렇게 회의자료만 볼 거야? 뭐 할 말 없어? Ese ni gutya usoma ibikoresho turi buze gukoresha mu nama gutya? Bari kubwira ka Marina katorore. 총지배인님이 부재하신 단 12시간 만에 VIP 객실 리모델링, 가구 집기 교체, 객실 가격 상향 조정 모두 빠르게 처리되었습니다. Ati mu masaha 12 general manager amaze atari hano, ibintu byinshi byarahindutse, ibikoresho bigenda bagura ibindi. 형 방침부터 확인하는 게 좋을 것 같은데요. Ndakeka general manager se bagombye kuba bari kurebaho muri kano kanya. Bakiriho hari uwinjiye. Ah, general manager iyo baganiragaho. 확실히 돌아온 거죠, 선배? 자수한 말 틀린 Ko 거 kugiye kuguma hano nka general manager? Ati Marina, arababwira ukuri. 단체로 그만둘 생각이었어? Ese iyo nagaruka nka general manager mwari kuva mu kazi? 만 생각하자. Reka dutekereze kuri hoteli, ibindi mureke. 고급화 전략 당장은 불가피할지 몰라도 Ati muri kano kanya système ndetse n'ibyazanywe n'uriya mugore Beke ntabwo twabinaniza, ubu niwe chairman. 기존보다 높은 금액을 지불하고도 고객들이 계속 우리 호텔을 찾게 하려면 Turaza gukomeza tugende tureba ko twategura ibindi bintu bigiye bitandukanye 이나 이벤트가 필요해. kugira kandi ngo turebe ko abakiriya bacu twabagumana n'ibiciro bikaguma hejuru. Mureke kunsakuriza. 우리가 웬만한 건 다 해본 것 같아요. Turore. 백 회장도 그걸 알고 있겠. Ibi ngibi ndi kubabwira, Beke nawe arabizi, chairman Beke. Sori yagarutse. 형님, 죄송합니다. Tugere kuri reception. 드렸다시피 리뉴얼이 불가피한 상황이라 어쩔 수 없이 하계 시즌 VIP 객실을 오픈할 수 없게 되었습니다. Ati muri iyi summer season ntabwo tuzijya dukoresha biriya byumba, mutwihanganire. Bari guhamagara abakiriya bisiguraho. Ibyo byanyu turaza kubihindura, mwabigoryi mwe. N'abakiriya bari gutuka receptionist. 플래니 이러다가 월급도 안 나오는 거 아닌지 모르겠다. 상해. Ibintu bikomeza gutya dushobora kuzabona n'imishahara yacu n'amafaranga. 이 전화를 받을 땐 고객이 싫은 말을 하더라도 절대 수화기를 떼서는 안 됩니다. Ati mwaba receptionist mwe, mu gihe uri kuvugana n'umukiriya ntabwo uba ugomba gukupa. Mu gihe ari gucomplaininga, akubwira ibibazo yahuye nabyo muri hoteli yanyu, ntabwo uba ugomba gukupa cyangwa uvuge nabi. 또 Kandi 앞에서 30초 이상 nimba mushaka kuganira by'umwihariko, 일이 다시 한번 발생했을 때는 ntabwo muba mugomba kurenza amasegonda 30. 해고 처리하도록 하겠습니다. Ninongera gusanga muri kwiganirira ibyanya, abakiriya bari gucomplaininga, nzabirukana mwabaginga mwe. Barunama. Beke bafite amahame yahambaye cyane, baye chairman uramubona. Ariko Beke yaje, Beke acaho uvuye ku buchairman, do yaje mu bakorobyi, yaje nk'umuhouse keeper. Hey, isi ni gatebe gatoki, niyo mpamvu nta muntu wanyemeraho ngo ararenze, ngo ari hejuru. Reka reka. Bishoboka biteze kuko mba nzi ko aho uri ari iby'igihe gito, cyangwa se niyo byaba ari iby'igihe kirekire nahagusanga nkanagucaho nkakuringa. Niyo mpamvu rero usanga abantu bose atari kuruka ikabafunga. Ntabwo ari ugufunga umutwe, nuko hari ibyo mba nzi n'iyi si narayisobanukiwe kurusha bamwe. Ntabwo ari ukwikina. Hakuno ino umuntu se yakubwira iki ngo kandi ndi umukire? Umukire se? 회장님 Shema. 들켰네. E, urambonye. 어떻게 된 거예요? Byakugendekeye biti? 취직했어. Bampaye akazi hano ko gukora mu masuku, dusukura, tumena imyanda. Umwana w'umukire. 보고 싶은데 방법이 이거밖에 Nyine 없어. nagombaga kugaruka muri iyi hoteli, ariko nyine ba nyiri hoteli bambwiye ngo umwanya bamburira, wumve nawe, umwanya nyine wonyine wabashije kubonekamo ni uwo kuza mu masuku. Chairman Beke ntabwo yaguhereza aka, niko kazi kari gahari. 호텔에서 먹고 자고 지내면서 할 수 있는 일을 찾은 거. Byibura nabonye akazi kazatuma nguma muri hoteli, nkaba ariyo nzajya nanaryamo. 죽겠다. 그 표정 마음에 안 들어. Ati Clovis, iyo isura cyawe utangiye kukirebesha gutyo ndabyanga. 그렇게 생각 안 해요. Oya, ntabwo nkufitiye impuhwe. 셨구나. 역시 내 눈이 정확하구나. Ati ahubwo wa mukobwa we, ntangiye kubona ko utangiye kugenda urushaho gukomera, kandi nibyo nanjye mba nshaka kuri wowe. Ni nabyo yari yavuze, ati wa mukobwa utangiye gukomera. Umukobwa we yatangiye kujya yicisha bugufi, akaba yaje no gukora akazi ko gusukura, none yatangiye kuba arenze. 근데 마음 쓰지 말란 말은 못 들어드리겠어요. 전 꼭 회장님이 다시 회장님으로 돌아와. Ati wimbwira ngo sinkomeze kukwitaho cyane kuko ndabizi uzongera ube chairman igihe nikigera, nubwo uri hasi kuri iyi nshuro. 수고해. Reka nsubire mu kazi dusubire. Umukobwa ari kumena imyanda, yahoze ari chairman, wari igikomerezwa. Ibaze kuba ahantu wari ukuriye ikigo runaka, mu minsi ikurikiye ukaba uri kugikoropera, ba bapagasi wari urenze aribo bakoropera. Nicyo nkubwira ngo isi ni umuzenguruko. Hey, iyi si rero izenguruka, ahari itangirira ejo haba hongeye habaye iki iherezo, kuko ibizenguruka. Niyo mpamvu mwakagiye mutuza kandi ntihakagire ugutera ubwoba. 2시간 전부터 업무 복귀했습니다. Maze amasaha 2 ngarutse mu kazi, ibyo ndabizi. 검사까지 동원해 총지배인이 하고 싶다니. Ndabizi kano kazi kuko wagashaka cyane, waje no kwifashisha chief w'ubashinjacyaha kugira ngo abigufashe. 열심히 한번 해보세요. Rero ukora akazi neza, 회장 nanjye ndashaka gukora cyane. 업무 수행이 좀 더 원활할 것 같아서요. 돌리지 않고 묻겠습니다. Reka ngire icyo nkubaza. 객실 리뉴얼과 가격 인상, 단순한 고급화 전략 맞습니까? 호텔에 사람 Ese kuba wazamuye ibiciro bya hoteli, ukagenda uhindura ibintu aribwo ugifata umwanya, urakeka nibyo bibuze kuba byatwongerera abakiriya? 하는 게 총지배인 하나인 줄 Wa musore, wibuke ko atari wowe ukunda ino hoteli wenyine, ni benshi. 우린 같은 마음이라고 생각하고 돌아가죠. Reka nizere ko nyine turi gushaka ikintu kimwe, duharanire ikintu kimwe. 로먼 씨는 Ese umuhungu wawe Romani yaba ameze neza ra? Wumve. You don't find him? Ntabwo muri kubona? Kumbe Romani yataye umutwe, yatangiye kubaza. What do you mean you don't find him? Muravuga iki ngo ntabwo muri kumubona? Just do whatever it takes to find him. Mukora icyo mushoboye cyose mumubone. Sasa uyu nguyu akimara kubona ariya maba kuri uriya mwana, kuri general manager, yatangiye kuzana, atangira guhamagara. Hari uwo ari guhamagara ababwira ati mumunshakire, kandi ari kuvuga mu Cyongereza, bivuze ngo ari guhamagara mu gihugu kitari muri Korea, mumunshakire. 기다려주지 않아. Ntabwo nategereza cyane birenze. Katurori, mama ari hano. Uyu ntabwo ari mama wamubyaye, ni uwamureze Bek. 어머니, Umunyi bivuga mama. 안 좋다는 얘기 들었다. Numvishe ko utameze neza. Ese umeze neza noneho? Yego. 좀 쉬었더니 괜찮아졌어요. Ati naruhutse, umeze neza, ndi urwembe, ariko nari ngiye kugenda. 거예요. Warushe kundeba. 당연하지. 아들인데. Cyane rwose, rigura umwana wanjye. 총지배인이랑 무슨 일 있었니? Ese general manager hari ikibazo mwaba mwagiranye? 아니요, Oya, ntacyo. 아닙니다. Nta na kimwe pe, sawa. 괜찮아졌으니 이제 그만 가보마. Nimba umeze sawa none reka mbe ngiye. Ati nusubira muri New York. 저 뉴욕에 오셨을 때요. Ati mumbabarire gatonya nari mbibye. Ati ubwo wasubiraga muri New York, wibuke muri New York niho twatangiriye filime bano bana batuye. Ati umbwira ngo ugiye gushaka mukuru wanjye mama, niko n'umugore yamubwiye imyaka 15 ise. 만약 그때 형이 살아 있었다면 Nimba icyo gihe mukuru wanjye yari muzima, 전 어머니 아들이 될 수 없었겠죠. Bivuze ngo ntago ndi umwana wawe wibyariye mu nda. 별일이구나. Biratangaje. 네가 그 아이 얘기를 다 꺼내고. Kuba wakongera no kumuvuga uwo mukuru wawe wa kera, ukongera no kumuhingutsa, ha mumbabarire. 난 지금도 Ati rero ngitekereza ko 널 그 아이가 보내준 선물이라고 생각하고 있어. uri impano yaturutse kuri uwo muvandimwe wawe. 얼마나 고마운지 몰라. Ati ntabwo uzi uburyo nishimye muri kano kanya, nanabishimiramo kubura umwana wanjye, gusa si yamubyaye. 들이 이제 과거는 잊고 앞만 봤으면 Ati ndakeka wakwibagirwa wahise ukareba imbere, tugakomeza tujya mbere. 좋겠다. 몸에 그린 그림. 이제 그만 지워주면 안 되겠니? Ikirimi nsigaye nkumvana n'amagambo avuga muri iyi minsi n'ayo matatouage akuri ku mubiri, ese wabyikuraho? Ya tatouage yari tatouage yakundaga y'umuvandimwe we. 예, Sawa. 그럴게요. Nzabikora. 알겠습니다. Ndaza kubyikuraho. Byo kongera kubaza umuvandimwe we, kuko umuvandimwe ni general manager, ubwo twe twabibonye, ndetse kuko bose bibuka ibintu by'ahahise bimwe, gusa ntabwo baziranye. Uyu nawe ari hano, we ntacyo bimubwiye. 역시 차지원 총지배인은 General manager cyakiwani. 잘 어울려. Ati uba usa neza iyo uri muri hoteli. 덕분이야. 고마워. Ati ndagushimira ko wamfashije muri ibi byose. 별로다. Ntabwo nkunda iyo unshimiye gutyo. 대외적으로 드러난 배경도 없는 백 회장이 Ni gute Beck yabitse ariya mafaranga kandi afite ahahise hatayisobanura neza? 재밌는 거 발견했어. Ati hari ikintu nabonye gishishikaje muri kano kanya. Wumva amagambo. 백민여 회장 남편 Umugabo wa Beck. 홍콩 무기상으로 유명한 사람이야. Ati yari umugabo wacuruzaga intwaro muri Hong Kong, wahoze ari umugabo wa Beck. 남편? Umugabo we. 로마는 아버지가 없습니다. Akibuka amubwiye ati Romani nta papa agira. 한국에선 미혼모에 대한 선입견이 있어서 Ati kuko icyo gihe muri Korea hari itegeko risa nk'aho ritemera umufille-mère, ba bandi baba barabyaye umwana, ariko ukabyara umwana ugasanga ubyaye umwana umubyariye mu rugo. Muri Korea icyo gihe ntabwo babyemeraga. 교육을 담당하는 제 입장을 배려해 주신 겁니다. Ati chairman yarabihishe, abihisha abandi. 3년 만에 남편이 사고로 죽고 Ati umugabo wa Beck yapfuye hashize imyaka 3 bashyingiranywe, amuraga iriya mitungo yose ubona Beck afite. 또 꽤 엄청날 걸? Niyo mpamvu uriya mugore afite ubutunzi bwinshi yahishe. 건 마음 먹으면 얼마든지 호텔을 가질 수 있었을 텐데 Niyo mpamvu rero ubona byamworoheye kuba hoteli nk'ingi yasigaye ibyo yahise yitwa umuntu yiyoboye, bivuze ngo yari afite amafaranga menshi yo guhita ashoramo akagira umugabane uruta w'abandi, ku buryo bamwita chairman. 시간 치밀하게 공을 들였던 거야. Ahubwo nibaza impamvu byamutwaye igihe kinini kugira ngo yigarurire ino hoteli kandi yari afite amafaranga menshi. 호텔이 아니었을지도 모르지. Ahari uriya mugore ntabwo ari hoteli yashakaga. 할 사람 아니야. Ati umva wa musore we, uriya mugore ntabwo ari umuntu wapfa kugenda ngo uhangane nawe uko wiboneye nta kintu witayeho. 우호적인 관계 유지하고 인맥이든 뭐든 힘부터 키워. Ati byaba byiza uriya mugore umugumye iruhande, ukamwigiraho umwana mwiza, kugira ngo ubashe kuba wakubaka abantu benshi mumenyana nawe bakomeye, nawe urebe ko wabanza ugafata umwanya wo kwikomeza, wo kwisuganya. Ibyo nzabigufasha. Umva, nta bandi bantu nkeneye kumenya nabo. 두 사람이 접촉하는 사람들이면 돼. Ahubwo ngenda ndashaka kumenya uriya Roman Lee na Beck ninde muntu bahura nabo baganira na bande, ni bande bantu babo. 전면전으로 가면 위험할 텐데. 이미 호텔이 넘어갔어. Ati hoteli yamaze kuba iyabo, ubu nta kindi kintu kibi kirenze icyo. 비장한 Hoteli bayigaruriye, ndabona wataye umutwe. 재환 씨 호텔이 넘어간 줄 알겠다. Wagira neza neza hoteli ni iyawe bibye. Ni amagambo. 그런 거 아니야. Uyacaho katorore. Tugaruke ku muhawuzi kipa, ku mukorobyi, umuparanto kari hano disi Amoni. Amoni akagira gutya akaza kureba bwa busitani papa we yari yaramwubakiye. 아빠, Papa. 내 모습 어때? Ate se urabona nsa gute? 지금은 내가 할 수 있는 게 겨우 호텔에서 버티는 Icyo ndi gukora muri iyi minsi ni ukuba nareba ko naguma muri iyi hoteli 꼭 kugira ngo ukomeze undebe. Ati hoteli nzayisubiza papa. Ni amagambo umukobwa ari gusa nk'abwira se, areba ka kajaride papa yamwubakiye. Ati uko byamera kose iyi hoteli chairman uriho, ibaze kuba chairman uriho yagukuye ku buchairman agahita aguha akazi ko gukoropa, ibyo byonyine bigaragaza umutima mubi w'umuchairman uriho. Sasa umukobwa nawe niyo mpamvu aje kwiyerekana, yereka abandi bakire bashoraga amafaranga muri iyi hoteli bajya. Sasa yari chairman. Isi nisakaye mu nceri, nibyo njya mbabwira, mujye mucisha make. VIP랑 같이 있을 때 나타난 거니? Wa mukobwa wuje hariya ubishaka ko wari ubonye ndi kumwe n'umukiriya w'umu VIP wa mugingaye kugira ngo urebe ko yagusabira akazi, eh? 씨는 누구의 도움도 필요 없습니다. Oya, ariko we nta bundi bufasha bw'umuntu ukeneye. 유일한 혈육, 이게 힘입니다. 필요한 것이 있으면 그걸 이용하세요. Ati ntiwigeze kumbwira ngo nta bufasha bw'umuntu umwe nkeneye, ngo ndi umukobwa wa chairman, ngo ibyo nabikoresha byonyine, iryo zina ryankorera. Rero niyo mpamvu ndikoresheje nje ngaragaza ko ndi umwana wa chairman, none birankoreye akazi, bisa nkaho nkabonye. 회장님께서 알려주신 말입니다. Siko wanyigishije chairman? Amureba. 기억력이 아주 좋구나. Wa mwana wibuka neza. 많아서요. Wanyigishije amasomo meza pe. 살아보려고 Ayo masomo wanyigishije ngiye kuyakurikiza noneho. 힘쓰신 거 기숙사도 부탁해요. 딱히 갈 곳이 없어서요. 얼마 Ati cyane ko wanyeretse n'ubuntu bwawe rwose, ukanyemerera kuba ahantu nkandaza kubyemera, sawa. 이제 떨지도 않는 걸 보니 Wa mukobwa kutari gute turi kuvugana nanjye? 덕분입니다. Biragaragaza ko utakiri umwana. Urabizi, umuntu arakura, arakura. Umukecuru byaramutangaje, ati turi kuvugana utari gutitira. Umukobwa ati umuntu arakura, wirukankana imbwa kera ukayimara ubwoba, umuntu arakura. 아직 멀었어. 네가 그 옷을 입고 다니는 것 자체가 네 아버지 얼굴에 먹칠을 한다는 걸 왜 몰라? Ese wa mukobwa we, nimba ukunda papa wawe, kuki utabona ko kwambara imyenda y'abakoropyi ari igisebo kuri papa wawe, uri kumusebya? 복순아, 도망가지 않고 이렇게 부딪히니 참 기특하구나. 우리 아빠라면 그렇게 말했을 겁니다. Papa wanjye iyo aza kuba ari hano yari kumbwira ati wa mwana we, bawukuye ku mwanya wo hejuru, ariko ntiwigeze uhunga ngo ugende, ahubwo wagumye hano urakomeza urahangana. Papa wanjye icyo gihe yambwiraga atewe ishema nanjye, ukabona ahubwo nakomeje kwizirika kuri iyi hoteli bititaye ku kazi ndi gukora. 그래. Koko. 네가 얼마나 버티나 한번 봐줘. Reka turebe n'igihe kingana icyo uzamara hano. 힘이 될 것 같네요, 회장님. Rwose nanjye mbashimiye kubwo kuntera ingabo mu bitugu rwose, ngo muzarebe igihe nzamara hano. Ndabashimiye, ni ka gatwenge gace hejuru y'agahinda. Murakoze cyane. Mukobwa caho, ati reka turebe n'igihe kingana iki uzamara hano utaragenda. Bivuze ngo uyu nguyu Beka arashaka ko uyu mukobwa amukubita inshuro akava hano akagenda. Umukobwa muri hoteli aranyuraho bakamwunamira, we wimwunamira, yataye ikuzo. 세상에. Hano birabacanga ubu turi chairman, uri chairman, dore yambaye imyenda y'abakorobyi. Muri aho, muri aho. 할 거 없어요. Nta mpamvu yo kunsuhuza gutyo. Ubu ndi umukozi mushyashya a Bokusuni, nabonye akazi. Gasani ngo yitwa Bokusuni, ni akazina bajyaga mwita gasekeje. 아니 또는 None se madamu anako Amoni, ubu babanyita Bokusuni, izina ribi risekeje. 교수님 Bokusuni. 앞으로 우리가 어떻게 대해야 할지 정말 Muri kano kanya ubu situzi uburyo tuzajya tugufatamo. 사원한테 하듯이 하시면 돼요. 그렇다면 친근감을 Mufate nk'uko musanzwe mufata abakozi bashyashya. 예를 들어서 복순아 이 기집애야 라던가 아니면 격려를 위한 구박. Nyine biratangaje uburyo umuntu yakwita Bokusuni kandi wari chairman, ibi nyine biba byatuvanze. 괜찮습니까? Ese nimuntu azajya azana imikino ku mukozi wawe bizajya ntacyo bigutwaye? Yego. 그래 복순. Sa Bokusuni. 좀 어색하다 복순. Gusa biratangaje waje general manager cya kiwani. 아복순 씨, A Bokusuni. 직원 전용 비상구로 다녀야 합니다. 시정하겠습니다. Kobwa co yambwiye ati jya mu kazi kose ushinzwe, jya gukoropa. Gusa ni ikibazo, hari ahantu bano bakoropyi baba batemewe guca muri hoteli. Yasabye imbabazi kuba yahaciye, agaruka hano. 호텔에 남았단 얘긴 들었어. Numvise ko nawe wahisemo kuguma kuri iyi hoteli, ni byiza. 은혜야, Amoni. 그랬잖아. Twasezeranye ko nyine tuzongera kubonana. 마주쳐도 모르는 사람처럼 지나치면 돼. Nituzajya tunahura bidutunguye, umwe ajya acaho nkaho atibuka undi atamuzi. 그만 갈게. Ndetse mfite n'akazi kenshi, ndagiye. 빌메이드야. Kuki wahisemo kuza kuba umukozi uciriritse? 가장 자세히 시애를 지켜볼 수 있으니까. Kugira ngo hoteli mbashe kuba nyiri bugufi, nyiri hafi cyane. Ntabwo yayita, yari iya se, agomba kuyiguma hafi. Hoteli ni nini, ni ngari, ni ubwami. Ibikapu by'abakiriya. 나오는 거 어떻게 알았어? Bwe ni ikikonje. 해서요. 들어가세요. Nakuboneye hejuru mu idirishya ry'icyumba. 선우연 Korovi. 했잖아. Nakubwiye. 짱도 아가씨들이랑 Ntabwo nyiri chairman Amoni. 평범하게 일하고 싶은데 Ndagira ngo ujye umfata nk'abandi bakozi bose. 하면 나 불편해서 못 있어. Nuramuka ukomeje kunyitaho cyane bizantera ikibazo. 원래 기숙사 들어오는 웬만한 여직원들 Umva, nimba utanabizi, ntabwo ari uko ye nkwitayeho. Buri mukozi wese w'umukobwa iyo ateruye ikintu kimuremereye ndamufasha, kuko ngiye nubaha igitsina gore. 지금 들어줘요. Cyane cyane abimukiyemo bwa mbere narabafataga, ni njye gentleman wo muri Siyeri. Uransezeranya? Yego. Korovisi ari cyane, njye mu gentleman wo muri Siyeri, abakobwa bose ndabaterurira ibintu iyo bibaremereye. Ye. 네? 아마? 무슨 소리? Icyuma ntabwo gikoresha, uravuga ibiki? 실이라며. 나도 같이 써도 돼. Umva, njye nawe reka dusangire icyumba, sibyo? 복순 씨, Bokosuni. 가 다른 팀이 이미 정해져 있거든. Hari undi muntu wari ugiye kuza muri iki cyumba. 일단 혼자 Rero icyumba cyawe ni kiriya, kino kireke. 다른 여직원 들어오면 그때 Nk'umukozi mushyashya nyine waje we baguhe kiriya cyumba, kumbere kumuha icyumba amenye cyiza. 알았어. Sawa. 우리 가족처럼 잘 지내보자. Reka nutangire tube nk'aho turi umuryango njye namwe. Ko mwagacishije bugufi, yamaze kumenya ubwenge, ni uguca bugufi akiyorobeka akareba ko yakuraho umwanzi. 불편한 처음이에요. Sha, umuntu ubwo avuze ngo tugire tube umuryango, ariko niwo muryango wa mbere numva ntazajya nisangamo nk'uko bikwiye. Umuntu wari boss wawe gutangira kujya umubwira ibintu byose ubonye. Umukobwa yamuhaye icyumba, ari kwimura ibintu bye. Nkongoro vayo hano. 하여간 선우연. Arayakora ino disi. Yatangiye kureba gahunda z'ukuntu akazi gakorwa, isaha zo kubyuka, izo gukoropera, izo gusasa, kila kitu. Wari chairman ntako nino, kumbe yarusigaye yita kuri kaboyi ni cya kiwani, cya kiwani we yasubiranye akazi ke gasanzwe. 처럼 지나치면 돼. 내가 어떻게 널 Aha, tujye unyuraho nkaho utanze, ati ni gute nazajya guca nkanakuzi? Ni amagambo umukobwa yamubwiye rabaga. 모네가 돌아왔어. Ati Amoni yagarutse. 아니, 네 주인은 한 번도 시혜를 버린 적 없어. Ati ntabwo yigeze asiga ino hoteli kuva na mbere. Gusa rero ko nino gusa Amoni yagarutse, tugaruke hakuno ino. 편하시면 저 혼자 할게요. Nimba utameze sawa nagutwaza. 한 게 어딨어. 지금 운동 가셨을 시간이에요. 얼른 하고 나와요. Aya niyo masaha avira mu kazi. Sasa umukobwa mu ijoro rero yaje kureba, aya niyo masaha nijoro avira mu kazi. Umukobwa aza hakuno ino cyumba yajemo. Yaje mu cyumba cya general manager, aje gukoraho amasuku. Ubu ntagiye kujya ahasukura nyine, nta kintu atazajya akora. Wari umuyobozi agiye kujya akoropera abo yari arenzeho. Yanabona bya bishushanyo bwa pupe bw'uriya musore yitungiye. Uriya musore kubera yakuze mu buzima bubi, usanga yakuriye ibintu atabonye ari muto. Iyo yabonye udufaranga basigaye abyigurira ibipupe ababyeyi batamuguriye, arabyigurira. Niyo mpamvu usanga ikintu cy'ikigabo kiri kugenda kirya ice cream mu nzira kizikunda kubi, amabombo yo ku duti. Nkazane se hari John kuki ukunda bombo zo ku duti? Abyoreye ko nyiri umwana ntazo banguriye, se ndi kwihaza mu bintu nabonye nkiri muto, narumiwe. Abapagasi amaze gusukura icyumba cya general manager bavayo kugera nabona ya ntebe nanone. Iyi ni intebe yari yarahawe na general manager, yarayimubarije ikongera ikamwibutsa kandi nanone. Sasa mu kugenda yibutse ko Kaboy agituye hano, kanjye kureba Arafati mutere peace Kaboy. 오랜만이 Kabo, hari hashize iminsi mwana. 어? Eh. 같은데? Ko mbona utagisa neza ariko Kabo, menya uriya muginga atakwitaho. 네가 그러면 곤란하지. Turi umuntu w'umukobwa Kaboy, ntukajye witwara gutyo. 언니 또 올게. 맛있는 거 가지고. Ati ningaruka nzakuzanira utwo kurya. Bwira Kaboyi mbe guhindukira mwenyewe. Avuye muri siporo mu gicuku. 있지? Abizi. 냥냥이 Ati Kaboyi ni umugabo, ntabwo ari umukobwa. Nta nubwo wumva izina Alfat Kaboyi ni umugabo, ntabwo ari umukobwa. Kumbe ntabwo yarabizi, yari azi ko Kaboyi ari umukobwa. 아니, Wa mukigo twamaranye kiriya gihe cyose umbeshya Kaboyi kuri umukobwa, uri umuhungu, eh, ni akagoryi. Bwarakeye. 나 신입 땐 더한 일도 했습니다. 그러니까 오늘부터 7층 재실 청소는 나복순 씨 혼자 담당하는 겁니다. 황 과장님, 아직 익숙하지도 않은 회장 Sasa umukobwa arabaje, amubwira ati: "Nanjye nkiri mushyashya nakoze akazi karenze ku ni supervisor, ndagira ngo niveau ya karindwi niwe uri buze kwisukura wenyine." 복순 씨가 여길 혼자 Ati: "Bokusuri ntabwo yasukura niveau ya karindwi wenyine, ndabimufashamo." 본인 일이나 잘하세요. Nawe hangayikishwa n'ibyawe. Sasa umukobwa watangiye kumukubita akazi kagoranye, niveau ya karindwi yose ayisukure wenyine. 잘하게 생겼나 보지 뭐. Menya hariya abonye ko mfite ubushobozi, ndaza kubikora, ntugire ikibazo. Bokusuni batangiye kumugora, bamukubise akazi gusukura niveau ya karindwi yose, kandi iyi hoteli ni ngari. Akazi kari gasanzwe gakorwa n'abakozi benshi batangiye kukamuha ari umwe kugira bamugore yiyirukane. Umukobwa atangira akazi kose. Yari umunyamuteto utazi no kwitekera, wakuriye mu gikoma cya avoka, nta karimo na kamwe azi, ariko isi irikaraga. Shumi yanjye, ayo ni amagambo njya mbumvana ngo shumi yanjye, ubwo ngo ni inshuti yanjye. Icyo ni Ikinyarwanda numva n'abana bize ngo roka ishumi yanjye, ngo tunoze kugita shumi yawe, ngo bivuze inshuti yanjye. Hey, none se icyo ni Ikinyarwanda? Sasiye nawe nibyo ndi kubabwira, isi iraguhinduka, niyo mpamvu uba ugomba kwimenyereza ibintu byinshi. 아빠, 엄마하고 일주일 정도 여행 다녀올게. Shumi si umugozi se? 사람 불러뒀으니까 Eh? Ni ishyo ry'imbwa. Umukobwa yakoze akazi ashinzwe yishimye. Ndetse tugaruke hakurino, wari ufite agapapuro ninde? 아빠, 엄마하고 일주일 정도 여행 다 Sasa Nkongoro nawe hari akandiko yandikiwe n'umukobwa we Debe, ati: "Papa, njye na mama tugiye mu rugendo, tuzamara icyumweru tudahari." 사람 불러뒀으니까 끼니 거르지 마세요. Ati: "Twaguhamagarije umukozi uzajya usukura inzu, ntugire ikibazo." Bamusabiye umukozi. Nkongoro, umwana we Debe na mama we bagiye mu rugendo, bagiye kurya isi. Ariko yakorera telefone, ariko ngo bamusigiye umukozi uzajya usukura inzu. Nkongoro. 아, Ah. 무슨 일이야? Ni ibiki? 뭐, Ngo 로몬 리가 Roman Lee. 자, 재환이 뒤를 캐고 다닌다고. Ngo Roman Lee ari kubaza amabanga yerekeranye na cya kiwani. Sasa Roman Lee akimara kubona amababa mu mugongo, tatouage y'amababa kuri Roma, kuri cya kiwani, yahise atangira guperereza amenye cya kiwani ni muntu ki. Sasa Nkongoro nk'umuntu uzi amabanga ya cya kiwani ya nyayo, nawe wamureze, nawe bamubwiye amakuru ko Roman Lee atangiye gukurikirana ibya cya kiwani. 얼마나 알고 있는지 샅샅이 보고해. Bwira ibintu byose yaba azi kuri cya kiwani, ibyo ari bumumenyeho bimbwire. Ngo ni Nkongoro, Roman Lee yatangiye guhangayikishwa n'ibyerekeranye. 로몬 리가 왜? Ese kubera iki Roman Lee ikibazo? 새끼가 Ni ayahe makosa yabayera? 질질 흘리고 다니는 Ese cya kiwani yakoze irihe kosa ari gutuma Roman Lee amugendaho ngo amenye ubuzima bwe bwite? Nkongoro arashaka kumenyaho byinshi. Katorori, Nkongoro yicara atera ishusho ifoto ya wa mugore yanga beki. Akora ino, hari uwaje gusaba ko kuba ntegera mbimare. Sasa yari kuva mu nzu z'abakozi batuye kuri ya hoteli siye, akubitana n'uyu atwaye. Shahu, uraberewe, uraberewe, uraberewe. 는구나 뭐네. Amoni, utu twenda rwose watujyana mu bukwe. Uracyari muzima, Nkongo? 대체 Ariko ugamije icyo wa mukobwa we? 내가 도와주마. Wambwira nkagufasha gahunda ufite. 백이사 그 여자가 Ntabwo nari mbizi. 끔찍한지는 몰라. Ntabwo nari ko director Beck ari umugore mubi bigeze hariya. 속담은 이럴 때 쓰라고 있는 거구나. Ati: "Uru ni urugero rwiza." 묻었네 겨묻었네. 서로 손가락질하는 개들 같아. Ati: "We n'uriya mugore nubwo muba mwitana ba mwana, umwe avuga ngo undi si mwiza, ariko mwese muri babi." 들면 찾아오거라. 결국 Ati: "Wa mwana Amoni, ibintu nibikugora uzaze ngufashe, ni njye muntu wenyine wagufasha." 내가 싫으면 내 아들도 있고. Nanone nudashaka ko ngufasha, umuhungu wanjye azagufasha, cya kiwani. 그래도 꽤 무섭고 두려웠는데 Nigeze kugutinyaho rimwe. 이제 불쌍하네 당신. Ariko nsigaye mbona umeze nk'ikigoryi, kandi ikigoryi nta muntu ugitinya. 말고 Utazongera kugira umuntu ukinisha, ndetse nta n'ikintu ushaka kongera gukora. Genda ube ubuzima bwawe bucece. 살아도 죽은 것 같은 누구도 있으니까. Kuko hari umuntu uba wumva ko yapfuye niyo yaba ari muzima. Nawe niko umeze. Ariko muko hagati aho rero. 네가 그 선물로 준 세 마리 있다. 밤낮도 구분 못하고 짹짹거리길래 나 아주 따끔하게 혼을 냈더니. 죽어버렸어. Ati za nyoni wamaye, wa mukobwa uzimaye nk'impano, biko umukobwa hari impano yamuhaye nk'inyoni. Ati zakomeje kujya zinsakuriza zikavuga, zose ndazica. Umukobwa agira mu bwoko ikigabo cyica n'inyoni. 좀 건강한 놈으로 부탁한다. Ubutaha uzanzanira inyoni nzima zimeze neza zidasakuza, ziriya zarasakuzaga ndazica. Ikigabo ni ikigome. 큰일 났어요. Uri mu byago. 그게 얼마짜리 계약인 줄 알아요? 2시간 내에 전화하지 못하면 내 돈 80억이 나. Ati iriya kontara yanjye ihagaze miliyoni 8, nabasha kuba nahamagara iyo kontara ihagaze miliyoni 8. Sasa umukobwa icyumba yasukuye, sinzi ikibazo cyabayemo, ngo miliyoni 8 z'idolari. Yahise apfukama, ni umukiriya. 혹시 다른 루트는 없겠어? Ese hari uburyo wabasha kuba wahamagara? Oya. 있으면 Iyo nza kuba mfite uburyo nahamagara nari gukora ibi. 어디 간 거예요? Iri sasa umukobwa yakoze isuku mu cyumba cy'abakiriya. Buriya abantu bakora mu hoteli baba bakurupa, mugira ukuntu mwitondera utuntu tw'abandi bantu. Sasa uriya mukobwa icyumba yasukuye cy'umukiriya haburiyemo nimero. Muri kumwe uvuze ufata ibipapuro byose ubonye ujya kujugunya, umeze nk'umuntu utarize upfa kujugunya ibipapuro ubonye. Haburiyemo nimero uyu mugore, uyu mukiriya ngo natazibona yari guhamagara ahantu ari bwinjize miliyoni 8. Bivuze ngo aramutse atabonye, hoteli irazimuha tu. Ayo mafaranga ni menshi, reka tugushakire nimero zawe. Batangira gushaka nimero. 고맙고 제가 힘을 합쳐서 Nuko uko dushoboye dushaka izo nimero. Ni urugoryi ruri hano, miliyoni 8. Icyo bijya mbere niwe wasukuye icyumba ke. 아니 Chairman na kwamoni 복수님 nako Bokosuni 하셨습니까? niwe wasukuye kino cyumba? Yego, ni njye. 복수님 이 청소 Nka Bokosuni 테이블 wasukuye gute? 위 메모지 못 봤어? Nta gapapuro k'umuhondo wabonye ku meza? 전 고객님 물건을 그대로 Ibintu byawe byose nabisize uko nabisanze, nta kintu nigeze nkoraho. 못 봤냐고요? Umva, ndakubaza, wabonye agapapuro k'umuhondo cyangwa ntabwo wakabonye? 아니 거기에 적혀 있는 메일 Ninakabona ndaba ndi mu byago, kuko ako gapapuro kari kariho imeri ngomba koherezaho na nimero za telefone nagomba kwifashisha yinjiza miliyoni 8. 그게 종이가 몇 개 있긴 Hari udupapuro nka tubiri. 쓰레기만 치우고 Ibyo nasukuye byari imyanda gusa, natwaye byari imyanda, nta kindi. Wa mukobwa, ibintu uba ugomba gukoresha umukiriya ni ibiri muri dustbin barabaza basukura. Igipapuro uba ugomba gukoresha ni icyo umukiriya yashyize muri ka gapuberi kaba kari muri hoteli cyangwa se n'ahandi ari hose, nibyo bintu wemerewe kumena. Naho ikindi gipapuro icyo ari cyo cyose aho cyaba kiri, niyo yaba ari papiye ntuza yataye hirya, ntabwo wemerewe kuyitwara. Niko hano bari kumubwira. 지배인 오라고 Hamagara general manager nonaha. 아니요. 제가 찾아오겠습니다. Reka ngushakire ako gapapuro. 통을 다 뒤져서라도 Ndakakugarurira, ntugire ikibazo. 올게요. Niyo byasaba ko nsubiramo aho tumena imyanda, ariko ako gapapuro ndagashaka. Imyanda ni myinshi iba yavuye muri hoteli. 다행히 아직 수거는 안 했는데 Tugize Imana imyanda ntabwo barayitwara. 이만큼이에요. Iyi niyo myanda yose yavuye kuri niveau ya 7. Reba iriya myanda yose. 해주시려고 Ariko se nibwo turi bubone agapapuro gatubaza, agapapuro kanditseho nimero za telefone mu myanda ingana kuriya yuzuye ibipapuro binini bitonya, gushamo agapapuro kariho nimero ni email? 오물도 섞여서 그냥 Ndetse aranuka. Ntabwo ari ngombwa ngo umfashe, ndabikora njyenyine. Umukobwa arabikora wenyine, yarabyiyemeje. Dore umukobwa wari usanzwe ameze neza ngo aratangira kuba indushyi. Dore ngo aratangira kuba indushyi. 찾으러 갔다고? Ngo yagiye gushaka ako gapapuro. 무슨 일이든 열심히 한다고 하니 제대로 시킬 수밖에. Nimba yashaka gukora akazi ke rero ngo kamuvune na. 리니아 공사비가 유사사례하고 비교했을 때 현저하게 높습니다. Sasa tugaruke hakurino, bano bari kugenda bapanga gahunda y'ibyumba, uko ibintu bigomba kuba bimeze. 부담이 될 것 같은데요. 객실 Ati ibiciro by'ibyumba babyoroheje cyane, none abakiriya byabereye umutwaro uremereye. 10% 이상이고요. Ati twahise tubona abantu 50% bakansoringa bavuga ko batazaza kurara hano mu byumba byacu ko twazamuye ibiciro. Nabuze mu ndekure, wibuka ibara bamuhamagarisha ngo bamusore. Oh, 홍지배인 general manager. 이것들 좀 치워주게. Babwire bandeke njyenyine. 어서. Bari kunsura nkaho naje kwiba. 시공 맡은 업체 리스트 내 방으로 가져와. Bamunzanire lisiti y'amakampani yose y'ubwubatsi, ndaje. Amurya sini. 와라 이놈아. Cya kiwani wanzerereze, basohora inzererezi. 우리 죄를 저질렀다고 해도 실 Ibikorwa yakoze icyahoze ari vice chairman wa CA. 너무한 거 아닙니까? 보고 계속해. Umva, komeza aratunyibwirira, uriya mugabo mwihorere. 들으시겠습니까? Ibyindi bisigaye ni ibyerekeranye na vice na n'uwahoze ari chairman, mbikubwire Amoni. 없어. 그럼 Ntabwo nshaka kubyumva. 말씀입니다. Basi reka mbiguhe briefing. 님께서 조금 전 아주 큰 실수를 저지르시는 바람에 고객님이 발칵 뒤집혔습니다. 제가 갈까요? Ati Amoni yakoze ikosa rikomeye ryabangamiye umukiriya, muri kano kanya twese byaducanze. Nkomeze cyangwa uyamenye ko Amoni yakoze ikosa rikomeye? 총지배인입니다. Ninjye general manager. 버리셨다고. Numvishe ngo wabuze agapapuro kawe k'ingenzi. 그 상대 회사나 개인 상호를 말씀해 주시면 Ati mbwira iyo kampani washakaga guhamagara cyangwa umuntu waho, umbwira izina ryayo, ngenda gushakira nimero z'iyo kampani. Sasa uyu mugore nawe yaciye igikuba ngo ninabona nimero zihamagara kuri iyo kampani reba unyinjirize miliyoni 8, ngo murazinyishyura. Sasa namubwira ati mbwira izina ry'iyo kampani, ngenda gushakira nimero zabo bahamagare. 저희가 연락처를 따로 Aho haba ariho hose ku isi ntabwo wabona nimero za kampani runaka. 게 만들어요. Ese ndakubwira kugeza ryari? 비밀이라잖아. Ni amabanga yacu akomeye. 라 그랬지. 왜 이 난리를 피웠겠어요? Iyo nza kuba mfite ayo, iyo bitaza kuba ari ibanga rikomeye, nari kuba nabibabwiye. Wumvishe umukiriya nawe sasa umusore kumubwira ati mbwira icyo kigo runaka ukorera cyari kukwinjiriza miliyoni 8, njyewe ndagiye igare hose ku isi, ikigo icyo ari cyo cyose, niyo cyaba ari ikikora hano mu Gatsata muri Amerika, uri urakibona na nimero zawo wazibona wazishatse, ntabwo wazibura. Sasa nibyo general manager kubwira ati tutiriwe twigora ngo tujye gushaka izo nimero n'ako gapapuro, cyangwa se ngo tukwishyure izo miliyoni 8, icyo kigo cyitwa gute ngo tukigushakire? Undi akabwira ati ni ikigo nkorera cy'ibanga, ni ibintu by'ibanga, ntabwo nabikubwira. 죄송합니다, 고객님. Umbabarire wa mugore we. Uramurebye. 기밀이요. Ngo ni amabanga akomeye cyane. 메모지라고 하셨는데 Wavuze ngo ako gapapuro kasaga umuhondo, sibyo? 객실에서 받아 적으셨다면 저희 호텔 메모장인가요? Mumbabarire gato, mumbabarire gatonya, ntabwo nshaka kubiba. Mwihangane. 기밀이요. Ngo ni amabanga akomeye cyane wa mugore we. 메모지라고 하셨는데 Wavuze ngo ako gapapuro kari kanditseho ibintu kasaga umuhondo. 객실에서 받아 적으셨 Ako gapapuro nimba wakanditse uri muri iyi hoteli ukandikaho izo nimero. 저희 호텔 메모장 Ihangane. 그랬나? 그건 기억이 없네요. Ati sinzi neza, sinzi neza uko kasaga. Sawa. 꼭 찾아보겠습니다. Ako gapapuro ndaza kukagushakira wa mugore we. Gusa umugore nawe afitemo guhuzagurika. 방금 저 고객에 대해 알아봐. 분명 우리 호텔 누군가와 연관 있을 거야. Umva, uyu mugore ndagira ngo mugende mumushake amakuru amuvuga, kuko nabonye ko ari aho ahuriye n'abakozi bacu, ashobora kuba yaje nk'umuteshwa mutwe wenda, ni urugero. Sasa yahise avuga ati mugende mushake amakuru kuri uriya mukiriya. Ubundi uriya mukiriya ni muntu nyabacyuza avuga ngo yabuze nimero ze. 쪽으로 속이고 있다는 겁니까? None avuga ko ari kutubeshya bishaka. 80억을 잃을 사람이 한가롭게 매니큐어 따위를 바르고 있진 않겠지. Ati uriya mugore koko nimba ari kuvuga ngo natabona miliyoni ze minota ngo arabure hasigaye iminota 30 ngo izo miliyoni ze aba arazihombye, ntabwo yari kuba atuje aribwo ari butangiye kugenda asiga inzara kandi asigaje iminota 30 ngo ahombe miliyoni 8, yagombye kuba yihuse. Umusore yahise abibona, umugore yibereye mu cyumba ari gusiga inzara. Wibuke batweretse inzara ze asa nkaho nta gahunda afite, kandi ziriya nzara zo barazisiga ugasanga zimaze nk'isaha, we ntabwo bazi. Sasa uyu ati uriya mugore ntabwo afite pressure cyangwa se ntabwo ahangayitse yirukanka cyane ngo arebe ko yabona izo miliyoni 8, arasa nk'umuntu utuje uri gusiga inzara ze. Menya ari kubikora bishaka. Ati ni umugore umutesha mutwe, atarabanza akiga ku bakozi, kuko ngo ikigo cyose agezemo ngo agisabeho discount. Hari umukiriya uza muri hoteli ugasanga aje gusaba discount, yagera mu cyumba akavuga ukuntu yabuze ikintu cy'agaciro, cyangwa se ugasanga ari gucomplaininga avuga ikintu cyamubayeho kibi cyane, kugira ba nyiri hoteli bavuga ati ah basi kuyo wishyuraga tugabanije haya n'aya. Sasa iyo nawe nibyo bimubayeho, baramubwira ati uriya mukiriya ni umufungamutwe, ahantu hose ngeze ashaka ukuntu agaragaza ko habaye ikosa kugira ngo arebe ko bamuha discount, bakamugabaniriza amafaranga yishyuraga ku cyumba.